akavava aragukurikira ni wowe wakurikira hagati yawe nawe nta wundi mwana urimo nawe mama ihangane ihangane kandi komera kandi komera ihangane kandi komera komera mara kugerayo ubwo nibwo atangira kumbwira ibintu uko bizagenda yego ureho nkambwira ngo se kurumba uzapfa njye ntabwo nzakira kuko yambwiraga ngo njyewe ngo nzapfa ufite ubwoba bw'uko ugomba gupfa upfa ufite ideni kora mu gakapu ayo mafaranga ejo nakoresheje imodoka nyuma yakuye arayampa ikibyo mbambwiye rya nyuma ni uko yambwiye ngo n'ubundi ni ku gihanga ari imbwa yarambwiye ngo ntuzarire kandi ngo nyine turuga tuntu n'utundi ijambo rya nyuma arambwiye ngo ndagukunda nagukundaga nawe ukankunda naho nabiherukije uboneza igitambaro none ubundi gutega igitambaro kurambura amaso gutya ntabwo byankundiraga ntabwo byankundiraga ndarebye cyane yari yambwiye ngo aho nzagwa keka nguye kure ariko numvaga ko nashaka ko muzakira kumbura amaso niko yavuze ushaka ko muzashyingura ahantu bashyinguye titire niwe numvaga byashoboka akajya ahantu yabwiwe yifuje kuko ubushobozi bwo kumugezaho buri bubone nibiramuka bubonetse abashoboka kuvana kugira ngo mbari nk'inota y'igihumbi abategerwa barategerwa abashoboka n'inota